nkubaze mama wajya ambwira ko uzi ubwenge kandi mbibonye mbona bufite sibyo inkwa n'ugiye kibazo ndikukubaza ushobora kubaza na foto ya papa wabonye ntugeze kubona nguyu bamwita Emeline turasengana tunaririmbana muri korari imwe kuri kumya bimara iki byo gusengana byo muri korari bimara iki ngiye kubimbwira kubwira umenye nyine urumva akose uyu muntu nago wagakwiye kumushimira nyine ku gikorwa koze nwa utangiye guta umutwe urakoze cyane sibyo hita uta sibyo sinzwe kuko nangaha abavandimwe babyi arive ngivizere umva icyo umuntu ambwiye nicyo nakira nago njya guforce umuntu wowe ntugira ikibazo negereje fiye ndamwizeye sibyo okay urajya mu mugi ryarise cha kujya ni mugoro sundo giye gukora iki mu mugi hari ibintu cha kujya gushakayo ako naye numva gatufite gahunda yo kujyayo wambwe sikwa kwijyana ngo mbwire ngiri isaha ndebe ko tubura kuva inanga saa cyenda saa cyenda gusa saa waretse tukagenda saa kumi ubwo saa cyenda urimo iki saa cyenda hari utuntu ndareba ndimo nka saa kumi ihangana ariko urirukanswa n'iki se ibyo ugiye gushaka se babafunga saa kumi n'imwe ntacyo nyine tubyoreze ntacyo ubwo turagenda saa kumi ariko ndabana na guprofesa bigusubiriremo suzanzana igitwe imbere mbwira ngo umwana bimeze ukuntu uko gusa ibyo ni ibiki wowe humura sibyo humura fiye ndamwizeye yaza abikora neza icyizere uba ufitiye fiye ni icyizere bwoko ki fiye nzajya muhamagara buri munsi nzamuha iki umva n'amafaranga ngena yakuba kabiri ariko umwana wanjye njye nzakora igishoboka fiye nzamushimisha mu buryo bwose bushoboka urumva ariko amfatira umwana neza hari ikindi ngiye gukorera hariya birabareba si ugukora nkamwohereza amafaranga tugende ngo yerekeze birakureba wowe ntugire ikibazo ariko ntugire ikibazo njye ntabwo nzakuze nk'uko umbwiye nyine si nzakuze mpana yanjye uraseka humura ntabwo nzakuza imbere madamu ntuzaze byo bimeze bite meze neza ko wicaye hanze se kandi nahise uko ngo uri mu nzu nsanze wicaye hanze nawe ushaka kujya mu nzu basi ngo njye kuguha igikoma oya ushaka kukimera hanze urashakira hanze nimba ibyo ushaka reka nze nkiguhereza ntuhatinye ntutinye hano hantu si byo rwose wisanzure reka nkikuzanire ariko ejo uzakinywera mu nzu si byo
maro kugira ngo ukene cyashike cyane cyashise kapi cyagize se pas cyane rwose no kimara kugira ngo ukene iki cyose kimwe cyose ni cyawe je ndamubaze mama wajya mbwira ko uzi ubwenge kandi njye mbibonye mbona bufite sibyo inkwa n'igihe kibazo ufite kukubaza na foto twaiwa wabonye ugeze kubona kuko nimba warayibonye ubwiza ukuri nzakugurira sibyo ugurira igare ugurire baro ugurire ibikinisho Eric ntabwo uzahano lakari ntabwo uzahano lakari ariko nayirutse aranga hafi cyane uravugisha ukuri agiye heza nanjye gatotsi kamfashe niba wari wagiye heza ubundi wari wagiye none se aciye hehe wari waciye hehe ndi mu kazi wari uri hehe mbere y'uko ucana ibi bintu ubundi ibi ni ako nawe urarwaye oya ngiyewe reka ngwize ukuri ibitotsi byamfashe urabizi ko naraye saa cyenda z'ijoro nsenga niko ibi ndi gukora si kugira ngo murye kuki urangara wowe oya ngiye mbwira wari wagiye kugira ngo umwana agire aho abure umva bintu ngwino urebe mara ngwino washuka rebe Erike yamara uyu mwana nago mwita nta muntu urimo hariya nago arimo hariya aho ndo Lucky Lucky. Emily ni umwana umukuye. Umukuye araruguru. Emily urakoze cyane rwose. Imana iguhe umugisha twa twamubuze. Aho usundi yagiye ryari? Reka mwinjize mu nzu ndaje. Ariko oya umva injiza umwana mu cyano umwana mu nzu. Jana umwana mu nzu. Jana umwana mu nzu. Emery ni mane mu imana umugwo umugisha rwose. Banje wa kigoryo. Ahubwo se hano nago nari numvaga ko hano wabukibuka. Hano ndahibuka. Eh. Kandi nabonye mita nibuka karuwanyu. Eh. Yego nibutse ko namuzanye ku rusengero rimwe nigeze kumuzana. Ariko ufata urawe mu mutwe, ufata mu mutwe. Ubu nyine wise mwibuka? Eh. Wise mwibuka. Surabijyo shaho. Eh. Reka mujyanye. Namujyanye ataragira ikibazo namujyanye none se wowe na wa mukozi sine nangiye kubigisha ijambo ry'ima namujyanye ku rusengero ahubwo uyu nguyu bamwita Emeline turasengana tunaririmbana muri korari hanyuma
kuko imbya bimari iki byo gusengana byo muri korale eh bimari iki ngiye kuyimbwira kubwira umenye nyine urumva akose uyu muntu nago wagakwiye kumushimira nyine ku gikorwa koze nura rutangiye gutumutwe urakoze cyane sibyo hituta sibyo sinzwe kuko nangaha ata atahajya heze uyu ndi umuntu ngunda mu president ratareka kugwiza ukuri uyu ni mukuru wanje urabona tudasa ariko mu byukuri reka ngwiza ukuri uyu mwana ndamusengera agatuza ariko kwa kwingo abadashaka ko mura umusengera kugira ngo akire burundu akaza kambuza akambuza umva mubwire uyu nguyu ni utuma uyu mwana adakira mbese nagabashaka nagashaka gusenga ni umupagani ni umunyabyaha umwe mubi uziko buradukoza amasengesho uriya mwana yakira ahubwo ngwe numfashe tumusengere rwose Icaranga icara ngaho icara no kunyicheza mu mbabura ako icaranga ngareka kumuraho sinakuje kumuraho icara hasi nyubaha nyubaha ehe aya boyitwande Emeline aha umva babwire rero uwo muyuda mwishizemo umuki uwo muyuda Kristo no muyuda itondese uwo muyuda mwishizemo simushaka muri urugo aha itonde sinca ko muyuda muri urugo ufite gakondo uri kubyumva njewe kinje ku muco wanje murumunanje azake ariko umuco umva umubwire urikumva uyu yike hano haje umusore witwa Dami ni iba abakristo bishije uratubishamo na uje amushiramo ibintu bya gakondo ngo by'abapfumu ngo umwana no akizana ibyo bintu by'abapfumu nibwo uri umwana laki yatangiye kugira ibibazo byo mvuge ceceka waretse umukozi w'Imana akamfacha tugasengera umwana umva ibyo ukoze w'Imana hageze ure ngo umuryange gusenga ariko rakankobaze ndamuco umwana uriya mwana hano ubona atari amadayimoni ura mwana n'umukuyu urahaze hageze ure nganga subiza kibazo subiza kibazo ura mwana n'umukuyu urahaze usikyo ntagira gutya nti mu izina rya Yesu ntari kumufata aha umuntu umva none ukumva mubwire neza mubwire yagendaga mubwire neza ntabwo gutya nti mu izina rya Yesu Umva Umwana muto mufata nabi ni muziko gato gakura abavandimwe babiri